ku rukuta rwe rwa Instagram aragira ati wanted to represent all the cultures, the song that brings people together, like at the end of the day doesn't matter. Ni indirimbo nakoze ihuriza abantu hamwe bafite imico itandukanye. Ashaka kugaragaza imico yose ntitaye umwirabura cyangwa se umuzungu. Yamenyekanye ku ndirimbo yaramaze gusubiranamo n'umuhanzi w'icyamamare uva muri Nigeria witwa Davido. Iyo ndirimbo bayita Nyuma. Muri 2017 nabwo ntiyahwemye yakomeje gukora imiziki myiza, asohora indi ndirimbo yitwa I Miss You. Uwo nta wundi ndi kuvuga ni Diamond Platinum. Urakaza neza kuri channel yacu aho tuzajya dusangira ibyiza nk'ibi ngibi kuri Breezy Entertainment. Uwumva kuri microphone ni Breezy. Yatsindiye ibihembo 17 muri Tanzania Music Award, nabyo byakomeje kugenda bimugira icyamamare ku isi hose. Mvuze ko ari Munyakazi nawe ndakeka ko ntaba mbeshye, kuko muri iyo myaka ubwo yagendaga arushaho kumenyekana nibwo yashinze inzu ayita WCB Wasafi Record Label. Iyo nzu iherereye nayo mu mujyi wa Dar es Salaam. Mwaka w'ibihumbi 2018 nabwo kandi yakomeje gukora atikoresheje, dore ko aribwo yahise ashyira hanze atangaza amakuru ko yashinze radio na televiziyo aribyo Wasafi Radio na Wasafi TV. Yarabishinze agamije kuzajya apromotinga imiziki y'abahanzi bazajya bakorera mu nzu ya Wasafi Record Label. Niwe munyafrika wa mbere ujuje miliyoni 900 views kuri YouTube. Ibyo byamugize umuhanzi w'igitangaza muri Afrika, abakimenya bose twise isi yose tumuhanga amaso. Mu bihumbi 2017 nibwo inzu itunganya imiziki yikorera imiziki ibyamamare byinshi cyane bitandukanye harimo nka Michael Jackson n'abandi nibwo yamusinyishaga. Ije kuvuga ko ari Munyakazi, ariko abenshi bajya bamwita akazina Rolls Royce Musician from Africa. Ko bisanzwe kuri microphone uri kumwe na Breezy, uri cyari kuri Breezy Entertainment. Ni umuhanzi w'igitangaza nkuko natangiye hejuru mbikubwira, nikimenya bose koko, dore ko uyu munsi muri iyi minsi ishize yakoranye indirimbo ayita Comment ça va ari kumwe na Johnson Derulo. Ni byinshi cyane yagiye akora byinshi cyane bitandukanye muri iki gihe gito akoze. Mu gihe gito tumumenye ari mu bahanzi bagiye barangwaho udushya twinshi, dore ko ariyo monster. Bamwe bagiye bavuga ko amaze gukundana n'abakobwa benshi, nkuko muri iyi minsi uwo bari kumwe yitwa Zucu, banakora anaba mu nzu itunganya imiziki ye yitwa Wasafi Record. Ni umuhanzi ugira amarangamutima menshi, dore ko akunda mama we cyane, akunda kumuvuga no mu ndirimbo avuga Mama Dangote. Ni umuhanzi ukundwa n'igitsina gore cyane, dore ko we yageze hakivugira ati jewe gukunda umukobwa umwe ni ibintu binsaba imbaraga nyinshi cyane, bifatira aho bigereye kandi nibyanga ntibazajye bandenganya. Ubwo amarangamutima yanjye nyashyize aho ngaho, ijyanjye ni ugukora cyane, bindi nzajya mpurira nabyo mu nzira, ntihazagire undenganya ngo natandukanye n'umukobwa cyangwa se nahuye n'undi. Ayo ni amagambo yavuzwe na Chigude Diamond Platinum. Namuhumeza kubwira ko ari umuhanzi w'umutanzania yagiye akorana indirimbo n'abahanzi bo mu Rwanda batandukanye, harimo nka Mico the Best. Bakoranye indirimbo yitwa Sinakwibagiwe, mwaragiye muyumva cyane. Saga yateje igenda inamuteranya n'uwo Mico the Best, avuga ko yamuhaye amafaranga ngo bakorane video. Diamond Platinum akayarya. Yagiye amenyekana mu njyana zitandukanye harimo nka Bongo Flava, arongera aragaruka akora indirimbo nyinshi muri style y'amapiano nshyashya, akundisha abantu benshi umuziki wa Afrika, dore ko ubu ngubu ari kugenda asatira no kuba icon ya Afrika mu muziki. Harazaba ikirango cya muziki muri Afrika nkuko turi kugenda tubibona. Ni Tanzanian singer, dancer and businessman.
yatsindiye ibihembo bitandukanye nka BET Award, Top 10 YouTube Music Award, MTV Europe Award, MTV Africa Award, Afrima Award n'izindi nyinshi cyane zitandukanye. Yagize amanomination agera kuri 38, yatsindiye ibihembo bigera kuri 28. Ibyo byose bibaye guhera muri 2006 ubwo yari afite imyaka 18. Yacuruzaga imyenda. Amafaranga yakuye mu bucuruzi bw'imyenda yakoraga niyo yajyanye muri studio arikodinga indirimbo ye ya mbere yitwa Toka Mwanzo. Ni bongo flavor song yari ikoze no muri R&B, niyamugize umusitari turi kumva ubu ngubu. Niyo yatangiriyeho abasha kuzamuka agenda akora ibitangaza turi kugenda tubona n'uyu munsi. Amakuru dukesha ikinyamakuru cya Wikipedia, indirimbo Kamwambiye muri 2010 niyo yamuhesheje ibihembo 3 muri Tanzania Music Award, ndetse ashyira hanze na album muri uyu mwaka wa 2010 ayita Kamwambiye. Urugendo rwe rwarakomeje muri 2014 naho yabaye nominated muri BET Award mu cyiciro cya Best African Artist. Uvuze Diamond ntiwakibagirwa Kenny, Harmonize, Mbosso, Rayvanny n'abandi benshi cyane bagiye bamuba hafi muri urugendo rwa muziki. Nka Kenny wagendaga umufatira amavideo y'imiziki ye, Harmonize bakoranye indirimbo nka Kwangwaru, Mbosso nawe bagiye bakorana indirimbo nyinshi nka za Bayikoko n'izindi. Benshi bamufata nka role model, benshi bamwigiraho byinshi. Uyu muhanzi ni umuhanzi, hari byinshi wakwigira kuri uyu muhanzi. Nubwo abaye successful ntibivuze ko inzira ye yari yaraharuwe kuva kera. Ni umuhanzi wagiye fightinga anyura muri byinshi bitandukanye. Agitangira yahoraga mu ihangana rikomeye hagati n'uwitwa Alikiba. Alikiba yari yaramutanze mu muziki cyane kuko yaririmbaga style imeze nk'iyo twari tumenyereye kuri Alikiba. Bose bakoraga bongo flavor kandi yari ifite abakunzi benshi muri icyo gihe. Ubwo Kiba yari yaramaze kwigarurira imitima ya benshi muri East Africa. Diamond nawe nibwo yari ari kuza akora indirimbo nyinshi yatangiyeho nka za Moyo Wangu, Mawazo. Ibyo ngibyo bikagenda bibabaza Kiba cyane, akagenda arushaho kumugirira ishyari. Nk'uko tubikesha ikinyamakuru New Vision mu nkuru yacyo yo kuri tariki 2 z'ukwezi kwa munani 2023, Diamond Platnumz aragira ati nta kibazo ngira ku bitutsi nuko nabo dukora bimwe, kuko ibitutsi by'abahanzi dukorana muri uyu muziki wa bongo, amagambo mabi amvugaho nayo guteza umuziki wacu imbere, uruganda rwacu rwa bongo flavor music gatera imbere cyane. Nshimira wowe twabanye muri ikiganiro cyo nakagaruka. Izere ko wakoze subscribe. Uwo mwari kumwe we ni Bwizi. Tuzakomeza kubana no mu bindi byegeranyo kandi byiza. Amahoro y'Imana abane namwe.